Timu rero murabona ko yaje mu myitozo hano. One, tuze twese, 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 twirukanka twese, twese. Bariya basigaye nabo baze mwese. Urabona ko imyitozo rero, imyitozo y'imbaraga. Babandi basebereyo bazamure baro. Kubona umwitozo tugiye gukora, bahoze bakoresha umwitozo wo kwiruka, ubu noneho bagiye kuzamura baro hano. Mumanuke se abandi, zamura baro urishorera. Oya we, n'amaguru, n'amaguru, muve mu nzira bazamuke, muve mu nzira, va mu nzira bazamure baro, va mu nzira, va mu nzira. Zamura baro hano rero, Bureze uri imbere, komeza Bureze. Ubona ahantu ayizamuye ni Bureze, subirayo, subirayo. Ubona bari kuzamura baro hano rero ku musozi. Ibi bituma, iyi ni imyitozo yihariye Peaceful Team iba yabazanyemo. Ugera hano ahita asubizayo baro, uyikontorora. Vuba vuba, byaba byinshi bera ntukabe. Tugende, tugende, dusubireyo. Vuba vuba mwa matungo. We. Dore. Hey coach. Aba yagera ngo hey sorry. Hey uri kuri. Pardon coach. Ntabwo nari nzi kuri. Ari ahantu twakoreye nyine ni muri karitsiye. Uwo ni umugabo nyine uba uri kuvuga ibintu bidakwiriye, ariko nyine nta kundi atubasha kumukaruma, ariko nyine nta kundi nyine abantu burya baba bafite uburyo barezwe, ntawa kugira, ariko twe tugerageza kugira foroma abana ndetse tubashyiramo disipurine, ariko nubwo nyine hariho nk'uyu mugabo uvuze ibintu bidakwiriye, ariko gerageza kuganiriza abana tukababwira ko nyine bagomba kujya birinda abantu nk'abo. Nicyo cyiza cyo gutoreza muri akademi, kuko iyo umwana niba ahuye n'umuntu nk'uyu umubwira gutya, iyo utamwegereye ngo umuganirize, umwana bimwangiza mu mutwe, ariko iyo umuganirije ukamuganiriza ko atagomba kwitwara nka wa muntu, burya aba ari sawa. Bari kuzamura baro hano rero, niyo mpamvu dutwara ibikombe. Wamanura intoki aha wazamukiye, baro uyikontorora, ntuyimanure, ntimanuke yonyine. Niyo mpamvu dutwara ibikombe. Ku wa gatandatu ku munsi w'intwari twatwaye, ku munsi wo kwibohora, sorry. Byose burya bifitanye isano, intwari, kwibohora burya bijya kugirana isano. Okay, ni ukuvuga ngo rero ku munsi wo kwibohora ku wa gatandatu ushize tariki 4 z'ukwa karindwi, ni itariki ngaruka mwaka, tariki 4 z'ukwa karindwi aba ari umunsi wo kwibohora. Natwe rero nka Peaceful Team twizihije uwo munsi, dukinana New Harvest ibyiciro byose, Peaceful Team na New Harvest abatarengeje imyaka 10. Peaceful Team yatsinze ibitego 7-2, abatarengeje 15 Peaceful Team itsinda ibitego 8-1, inegukana n'igikombe yari yarahataniye umwaka ushize. Yarahataniye umwaka ushize rwose, tubasha kwegukana igikombe. We wituma baro yijyana, bara ni bande bari gusho we. Were kurekura baro, uramanuka n'ubundi uyikontorora. Uramanuka ukontorora baro. Turi muri bice rero hafi na Cercle, murahabona Cercle Sportif, hafi Lycée de Kigali, urayibona iyo Lycée de Kigali aho hakurya. Hahoze ari malariya, aho rero naho numanutse kano gahanda aho gatoya aho murimo mubona. Kuvuga ngo rero naha hepfo buriya hahoze ikibuga cyitwa Setaye, ariko murabona ko muri gahunda z'igihugu nyine zo kubyaza umusaruro ibishanga, kubona ko habaye ahantu rwose heza cyane, kaba baratangiye rwose kubona hano hahandi twambukaga imigende hameze nabi, murabona ko bahashize umuhanda nyine wambuka Setaye. Peaceful Team rero yiyemeje kuza uyu munsi kugira ngo abana bakore imyitozo rwose ku buryo burya mburabuturo ntabwo dukoreye mburabuturo, ariko ntabwo ariho tugomba gutembera abana ukabereka miliye, aha bafasha no gukora imyitozo. Niba umwana ashobora kuzamura baro hano ayishorera, ejo n'ejo bundi nagera mu kibuga bizamworohera. Iyi ni Peaceful Team rero Football Academy. Ni Peaceful Team yaje gukorera imyitozo hano. Were gutuma barigwamo. Kuki barigwamo aho ariko? We kontrole baro uyicishemo hano mu kayira. Baro ntijyemo aho. Koresha amaguru abiri ukontorora baro. Tubibutsa ko rero mburabuturo hari kuberamo ibizamini. Ikizamini cyatangiye kuri uyu munsi ku wa kabiri cy'abana ba primaire. Ikizamini cyatangiye uyu munsi rwose. Ikizamini cyatangiye uyu munsi tariki 7 ku wa kabiri, 7 z'ukwa karindwi. Abana batangiye ibizamini bya leta basoza amashuri abanza, ayisumbuyeho ni mu gihe kiri imbere, ariko abanza we yatangiye umunsi. Ni ukuvuga ngo rero niyo mpamvu ni ukubona natwe ikibuga cy'imburabuturo muzi ko nyine kiri ku mashuri, ntabwo twakiniraho abana bari gukora ibizamini. Niyo mpamvu rero twaje hano kugira ngo tugerageze dukomeze imyitozo yacu. Mwakoze rero, tugiye gukomeza imyitozo yacu nyine tugerageza we iyo bari iragwamaho gute? Uraninde uri kureka bari kijyana? Uraninde? We Harandi iyo baro uri kureka ikajyamo, kontorora baro ku kirenge. Okay, umuntu uri bwongera baro niyongera kujya hano mu mpande hasi uhita unsanga hano. Uhita unsanga hano tubivugane. Baro irongera kujyamo hano, reba we baro niyongera kujyamo hano ku ruhande nsange hano. Umuntu uri bujyane baro hano mu mpande nsange hano. Ibyigisha control. Okay, Nepo vayo hano, mubwiraze nayiguhereza uze hano. Nepo vayo hano. Muri Cercle Sportif rero naho murahabona aho hakurya ni mu Kiyovu, hakurya ni mu Kiyovu.